rwose iyo uri gusaba gutoragura ntiwibaza ko wataye nawe ari bugire ikibazo kibyo yati gusengera ama miliyoni ntabwo ndi gusengera miliyoni imwe sindi gusengera eshanu ndi gusengera ama miliyoni ntabwo nasengera igiceri cy'ijana kuko igihe cyo kuba mu butayu uwiteka imana ajabasha kugikuraho umuntu imana ishimwe kandi imana ihimbazwe uyu munsi wa none imana igukure mu butayu uyu munsi wa none imana igukure muri ibi byose wabonaga imbere yawe bidafite ishusho uyu munsi wa none imana igufukurira kariba uyu munsi wa none imana iguhishe uyu munsi wa none ndagira ngo nkubwire ngo ikigeragezo cyose wari uhagazemo uwiteka imana abashe kugikura imana ishimwe kandi imana ihabwe icyubahiro reka dusome n'ubundi ijambo ry'imana dusanga mu byahishuwe ibice byaho bibiri turahera ku murongo waho wa mbere tugeze ku murongo wa gatandatu imana iduhana umugisha byahishuwe hari ijambo rivuze ngo urwandiko rwandikiye abefeso wandikire marayika w'itorero ryo muri efeso uti wandikire marayika w'itorero ryo muri efeso uti ufashe inyenyeri ndwi ufashe inyenyeri ndwi mu kuboko kw'iburyo akagenda hagati y'ibitereko by'amatabaza birindwi byizahabu aravuga ati aravuga ati aya magambo nzimirimo aravuga aya magambo ati nzimirimo yawe n'umuhate wawe no kwihangana kwawe kandi nzi yuko kutabasha kwihanganira abanyangeso mbi nuko wagenzuye abiyita intumwa kandi atari zo ukabona yuko abo bantu ari abanyabinyoma uzi kwihangana kandi warenganyirijwe izina ryanjye ntiwacogora ariko rero mfite icyo nkugaya nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere nuko wibuke aho wavuye wihane ukora imirimo nk'iya mbere kuko nutabikora nzazahuri mureho igitereko kitabaza cyawe ahacyo nutihana ariko rero rekeraho areruye ngo nutabikora nzazahuri nkure igitereko kitabaza cyawe ahacyo nutagira ute nutabikora areruye amen ndagira ngo nkubwire ngo uru rwandiko rwandikiwe abefeso ariko abefeso bibiliya itubwira hejuru ni twebwe twicaye hano haleluya kuko uru rwandiko rujya kwandikwa ni twebwe rwandikiwe kugira ngo turumenye nitumara kurumenya turubwire n'abandi abandi nabo barumenye bazarubwiriza abandi haleluya imana ishimwe ntabwo imana iduhaye impano cyangwa se iduhaye amatalanto yo kugira ngo ducukure dushingure ahubwo iduhaye impano kugira ngo tuzikoreshe muri uru rugendo abantu benshi barananiwe abantu benshi baricaye abantu benshi ntibashaka gukora ibyo imana ishaka abantu benshi gusenga barumva bimaze kubavamo ariko ndagira ngo ngutangarize nta kindi kintu cyaguha amahoro uretse yesu wenyine niwe ujya uyatanga imiryango yagiye niwe ujya uyatanga umugabo yagusize niwe ujya uyatanga abantu bananiwe niwe ujya utanga amahoro wumva umutima wawe wenda gusanda uyu yesu ajya abasha gusubizamo amahoro mu mutima wawe imana ishimwe yesu ajya atanga amahoro ajya atanga umutuzo ajya atanga amashimwe njye nkunda kubabwira ngo mu kigeragezo
kubona muri iyo nzara kuko nageraga keshe mu rusengero habwira nk'umuntu nyamara afite message abayobozi ba gahunda bage bubaho imana ijye baho umugisha ahubwo ifite message nabonye kandi ndumva ashaka kuyitambutsa wafasha message nabonye nkayitanga akambwira ati hoya yijyanire kuko mukigerageza aho kuyivugira ugomba kuyigumana cyabikoze nanjye nabaca kamera gato nabona nyirayo nkamubwira nimva wajya kumubwira nawe nkabona yigiye inyuma nkambwira numva uko imana ivuze akabyumva ameze atya avuga ataranyirukankana kuko aho nabaga mu muhanda wose nitwaga umusazi imana ishimwe kandi nitwaga umusazi ufite ubwenge nitwaga umusazi ndi muzima ariko ndagira ngo nkubwire ko ubukene bwa mbere ari bwo busazi amen bakabivuga no yewe ngo warahise aragi none wose agiye agiye mu ruse kugira guteza nyamara ari gukora nubwo mu mupinga twumva ngo ni umukozi w'ima mbarutse no kumubona runaka ni ukuri bamuhaye n'akanya atangana message abwiriza n'ubutumwa ni umukozi w'imana ati umukozi w'imana namwe mubona buriya muntu ukorana n'imbaraga ziwabo hari igishanga gituye hano hepfo mu busanza uhambuka samudu saa munani z'ijoro ngo nicyo nabaga mpagazemo ndi guhamagara imbaraga z'iwacu haleluya imana ishimwe izo nizo mbaraga akoresha yirirwa ababwira ati hoya gera asengeje ubundi mfite ikibazo kandi ikibazo ni ukuri cyarakemutse ni umukozi w'imana ubwo bamwe bakugira impaka abandi bakaryana inzara abandi bagakubita abandi bagatera amabuye ariko ndagira ngo nkubwire ko imana yaguhamagaye izakurinda ibihe n'ibihe ugushikamijeho umutima uzamurinda mama ugushikamijeho umutima uzamurinda zaba amahoro ntabwo mwarepesa nzagaruka haleluya imana ishimwe ndagira ngo nkubwire ko nta hantu haba imana itagukura nta n'ahantu heza imana itakugeza muri icyo gihe nabonaga nta nzira nabonaga nta butabazi njya mu rusengero inzara inyishe maze gatatu narya njye nagiye kubwira imana ngo mana ndakwinginze n'ibiceri ijana na mirongo itanu icyo gihe ubugari bwaguraga abiri n'itanu sa nasengeraga iry'itanu oya ibiceri ijana na mirongo itanu ubugari bugura abiri n'itanu mwumva ko nimbone iry'itanu ndi bugura utudagara twa senka haleluya n'akaraba k'ubugari narangiza ngashyiramo umunyu nkarya byibuze nkumva yuko ubuzima bwakomeza rimwe nza gusenga mbwira imana ngo ndakwinginze niba uri imana itanga urupfu umbabarire iri joro pfe nkajya asenga amajoro nasengeye gupfa ni menshi imana inyima urupfu ariko ndagira ngo nkubwire ko aho imana ishyiriye makaro iyo mbwira urupfu usenga yitatu ipfa kumbwira ngo hari urupfu mpita ninjira mu yitatu najya gusenga mu buvumo nasengera mu rugo najya mu rusengero ariko ndasenga nkayibwira ntiburetse ariko cyajya nararusengeye ndaruhura imana itugirire neza icyo ashaka kuvuga ni iki nashaka kukubwira ko nubwo ubona bikomeye uwiteka imana araza koroshya ibyo wabonaga bikomeye ku buzima bwawe izo ntambara wabonaga izo zari zigukomereye uwiteka imana zihagazeho kuko ijambo riravuze ngo musenge kandi mugire urukundo urukundo iyo umuntu arufite ibintu byose bigenda neza iyo umuntu afite urukundo ibintu byose biremera iyo ufite urukundo icyo usaba cyose uwiteka imana ashobora kukiguha kuko ufite urukundo ijambo ry'imana ryarambwiye ngo urukundo rutwikira ibyaha byinshi petero wa mbere ibice bine ukamanuka ku murongo wa cyenda n'uwa cumi ngo urwo rukundo rutwikira ibyaha byinshi urukundo rwatuma imana igutwikira ibyaha wakoze rukagutwikira ubusambanyi wanyuzemo rukagutwikira ubujura wakoze rukagutwikira haleluya ariko wibuka ko ubwiza ari nkubita yankubise mvuye mu kabari najyaga nikopesha inzoga kuko naranazicuruje bakankopa icyesi cumi n'ebyiri nkagenda nkazicuruza nkarya ibenzi yanjye nagenda nabona umuntu utetse imvange y'ibishyimbo n'ibirayi nkumva
kugeragera kumbe sinari nzi kuzanyigisha ari imbere yanjye niyo mpamvu nyababwira ngo igibasha gukuraho igitumuseba ikagusigariza igitumusenga haleluya mvuye mu kabari ndabyibuka nyizwa isukari yaguraga 800 ndakwikopesha ahantu byarantangaje ndakwikopesha ahantu irobo si desa barangije barambwira ati hoya kandi nta mukiriya wako barambwira ati ntago bibaho ndabwira byibuze ni muce birobo umenu surobo yijabo nayo barayinyima byibuze iyo ngira ifu nari kukinyweraho ariko se n'icyayi wari kukinywera imana itugirire neza haleluya iyi mana yo mu ijuru irashoboye Imana yo mwijuru irashoboye Imana yo mwijuru irashoboye Imana yo mwijuru iragabura Imana yo mwijuru irambika Imana yo mwijuru ikora ubukwe Imana yo mwijuru itanga amafaranga Imana yo mwijuru yishyura amadeni Imana yo mwijuru yigisha abana Imana yo mwijuru itunga ipfubyi Imana yo mwijuru itunga abapfakazi bakajya bakureba uri umupfakazi bakagira ngo ufite umugabo kumbe wuzuye mwuka wera iyo ufite uwo mwuka wera ugera mu rusengero ukuzura umwuka wera akakwibagiza kuri ipfubyi akakwibagiza kuri umupfakazi akakwibagiza ko ushomereye akakwibagiza ko diporome yawe ubitse mwuka wera akabikwibagiza kuko nta handi hantu hari amahoro uretse muri bibiri imana itugirire neza kandi imana iturengere hura n'utugeragezo ndakubitwa nemerera mwuka w'imana mbwira imana ngo sinzakuva imbere ubu rero mbabwira nanjye yesu ntacyo twapfa n'ukuri nta kintu napfa na yesu niyo byaba byagenze gute nta kintu twapfa kuko nabonye ari umugabo uvuga agasohoza kandi naje muri ibi bintu ngira ngo ndi gutembera ndisubirira mu kabari ariko burya ndagira ngo mbabwire ngo bajya bitora akavuga ngo runaka yakunda nuko utahamagawe niba uzi ko hamagawe n'imana niyo wagwa ntabwo warambarara ndagira ngo ngutangarize ko ugiye kongera ukabyuka ugakora ibi bintu by'uyu mugabo kuko nta mahoro yaguha nta mahoro nta mutekano ndagira ngo ubwire ko uyu mugabo nta mikino afite imana ishimwe nta mikino ntayo afite uyu munsi wa none ndagira ngo imana iduhe imbaraga twongere dusenge twongere tugire urukundo nasanze bari kubwiriza ku rukundo ariko ijambo riratubwiye ngo mugire urukundo mfite icyo mbagaya nuko mweretse urukundo rwanyu nk'urwa mbere haleluya kandi koko mbere warakundanaga mbere wasuraga abarwayi mbere wagaburiraga abashonje mbere wambikaga abambaye ubusa mbere wagaburiraga mbese wakoraga imirimo myiza no mu bitaro wajyaga ugasenga ariko ubu ngubu imana igusigayemo nikubwira ngo iryamire ryamutuze igihe wahereye ukora wakoze ikize n'ubundi reka nicecekere baranyanze no ku rusenge abaririmbyi turirimba baranyanze yesu bamwanze gake yesu ko bamwanze bakamukubita bakamutera imisumari bakamushyira ku musaraba bakamwambika ikamba ry'amahwa mwigeze mwumva apfa yihakana imana mwarabyumvise uyu munsi wa none nubwo ubona kawunga kabuze nubwo ubona urwo rugo rumeze gutyo wikwihakana imana ahubwo komera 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 shikama wambare imbaraga z'umutima kuko ukurwanirira ari mu ruhande rwa ariko ijambo yavuze ngo nutabikora ibyo wumvise ngo nzaza ahure nkuri igitereko kitabaza cyawe ahacyo ngo nutihana nutabikora uyu munsi twongere dukore imirimo nk'iya mbere amen haleluya ndi kubona umuntu hano wowe turi kureba nawe agatambaro k'umukara haguruka tere hari eshatu zo gushima imana nabanze kumwikiriza muvuge ngo ame ureba hari impamvu banze kukwikiriza mu butayu ushobora kuzitera ntibazikirize ariko i Kanani upfa kuvuga ngo ame bakavuga ngo ame haleluya kwa wicaye se haleluya ikindi nambwiye ngo hari ibitero by'amahembe imana ikuye mu mubiri wawe ibintu byari bimeze nk'imisongo
usanga mu mubiri imana ikumbira ngo hari byitesheje agaciro ndikumba imana imbwira ngo hari n'urubavu rwawe rukubitamo umusongo ukuntu imana irambiye ngo hari iki koze muri urwo rubavu sarurahari imana ishimwe imana irambiye ngo hari iki koze muri urwo rubavu irambiye ngo ikongera iminsi yo kubaho irambiye ngo ikuye Israeli kandi hari inzoka ebyiri imana yishe zimwe na zimwe ujya uzibona no mu nzozi urota izi nzoka urazibona cyangwa ntazubona haleluya ngo mbese yakubwiriye mu rusengero cyangwa se ni mu butayu mbese yakubwiriye mu nzira ugenda tegereze wizeye bizasohora mbonye baguta numvise ijwi ry'imana rimbwira ngo n'abantu nubwo bagenda ariko imana ntiyigeze igenda ariko mbonye bakugarukira byarabaye cyangwa ntibyabaye Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro Imana irambwiye ngo ihagararanye nawe irambwiye ngo iguhagazeho irambwiye ngo irakurwaniriye kandi irambwiye ngo igushingiye igiti iyicarire haleluya Imana ikumpera umugisha tuyihe icyubahiro Imana haleluya tuyihe icyubahiro Amen numvise ikibazo kigendanye n'ifunguzo funguzo nzabaye iki Imana ihabwe icyubahiro Imana numvise mbwira ngo hari ikibazo yakurindiye muri izo funguzo niko Imana ivuze utazajya mugenda muvuga ngo hari ibintu navuze nabyo mvuze haguruka wowe atabuyambariye rinete bajya akunda kuvuga ngo abantu babiyambariye amarinete baba bafite n'amafaranga ariko Uwiteka yaduhirata sibyo wa mama wabivuze ati wowe hari rinete ati nanjye ndazambaye buri ya mama ufite amafaranga vuga ngo Imana yaduhe kandi nayaguhaye mu izina Imana irambwiye ngo ikurinze kugendera mu kagare kuko numvise hari ibintu ngo biri mu maguru yawe bihekenye ese birimo numvise Imana imbwira ngo nkubwire ngo ikurinze kugendera mu kagare kubera ibintu by'ibirengano warenze Imana yo mwishurira kurinze haleluya kandi nabwo nkubwire ngo ikurindiye mu mudugudu utuyemo kuko nubwo utuyemo utuyemo batabishaka ariko Imana ikurindiyemo iguhereyemo ijambo iguhereyemo izindi imbaraga zo kubasha gutsinda abamidiyani hari amazina wiswe Imana ikwiye ku buzima bwawe amazina y'igisuzuguro amazina yo kubeshyerwa barakubeshye bajya nubwo bakubeshyera ngo uraroga Imana irambwiye ngo ikwihe ayo mazina izo nkuru ntazo wumvise Imana irambwiye ngo irakurwaniriye muri iri teraniro kandi hari ibikomere byo mu mutima Imana ikumbwira ngo yomoyemo ibikomere watewe n'abana b'abantu Imana irambwiye ngo ikuhaye imbaraga zo kubabarira urazikeneye n'ukuri iguhaye izo kubabarira kuko hari igihe akomereka akavuga ati ariko birahari sibyo irambwiye ngo n'umutwe wawe iki gice ikuyemo umuriro kandi nabona ugira ikibazo cy'umutwe ukazajya ufata n'amazi ugasukamo kugira ngo wumve ko uwo mutwe ucurama Imana irambwiye ngo hari ikikoze ndetse ikurinze kanseri y'ubwonko umugongo wawe ni hazima nta hantu hazima mbona ku mubiri wawe ariko Imana iguhaye ubuzima ariko numvise Imana imbwira ngo hari imbaraga zituruka mu gihugu cy'Ubugande Imana ikumiriye ku buzima bwa
wakabyumvise watera haleluya mbereye ndabona malaika w'Imana ari kwishyura madeni ndi kubona Imana barinze gukorwa n'ibisoni ndi kubona Imana hari ikikoze mbonye mbonye hari iki Imana ikoze igenda ivuvura ibibazo by'amadeni muri iki gihande harimo abantu babiri Imana ikoreye mu bukwe muri iki harimo babiri Imana ikoreye mu bukwe harimo abantu Imana ihaye amaperime mugiye gufata amaperime mu izina rya Yesu mbonye Uwiteka barakora amashimwe uri Imana igira neza uri Imana ivuga bikaba wategeka bigakomera turagushimye kubwo ijambo ryawe reka nirice mu gutwi kumwe ngo rihingukire mukundi Data Uwiteka Mana uduhe kumva no kumvira turangije tugukomera amashyi ababyeyi baguye impundu mu izina rya Yesu amen amen